aguma abikavaringa bikavaringa kandi akabikavaringisha ibyiza sase rero aho dutandukaniye twebwe imitima yacu abagore cyangwa abakobwa umuca inyuma yagaruka ukabona hese ntuye yazambwira iki so yagire yakangarana nka boyfriend yawe cyangwa umugabo ati itonde nta nubwo ari nawe wenyine umenye ko hari nabandi urumva bibaho warukuru njewe numva ko ikosa girlfriend ashobora gukora boyfriend we cyangwa umugore ashobora gukorera umugabo we ribi ni ukumuca inyuma kandi uzitonde urebe icyo gihe uzare uzajya kumva kuvuga ati abana ariko ngiye gushaka umugore wo mu rugo ushaka gushaka runaka sho kugenda no umutipe ukabona aragukunda ariko ukumva kumva avuze nk'ijambo ninjye gushaka umugore wo mu rugo nzajya hariya kandi ubwo gusohokana buri munsi aho hose murarana na majoro muragira iki ni ukuvuga ngo nawe ubwi X Large TV reka twizere ko umeze neza cyane uri kureba X Large TV twizere ko gahunda zitandukanye ziri kugenda zigenda neza cyane turi mu muhanda uyu munsi twatembereye yes twatembereye turi kumwe na bamwita Mutoni arazwi cyane muri industry ya film nyarwanda akora byinshi cyane bitandukanye ubwo nuko ngo tujye kuba tuganira tugarire kuri career yiwe n'ibindi byinshi bitandukanye bigenda bigaragara muri film nyarwanda n'ahandi abantu bazi Seburikoko baramuzi cyane muri Seburikoko Sara dutembere tuganire uyu munsi twavumbuye ubundi tumenyerewe muri muri studio yitwa munsi y'igiti ariko urabona uyu munsi ibintu bijyanye twakibuze no hantu banza barabitemye ariko tuzabaza impamvu bana ngira ngo banza ari strategy wazanye nshyashya ni technique yes hanyuma nuko ngo ukomeza hanyuma Mutoni umeze neza ariko amakuru yawe umeze neza that is very good hanyuma gahunda zindi zitandukanye akazi ka buri munsi tugusanze hano tugusanze ku kazi kwanza tugenda tuyitemberera gahoro gahoro tugusanze ku kazi akazi karagenda ibiro ni sawa akazi karagenda nta ribi turi kugerageza abantu kenshi na kenshi ari nk'igihe tuve mu nzira gatoya kugira ngo ino moto igende abantu kenshi na kenshi ari igihe bashobora kuba batekereza ko akazi kawe ka buri munsi ari filme gusa urumva hari nk'umuntu ushobora kukureba nka Mutoni agatekereza ko akazi ka buri munsi kawe ari filme gusa tubwire ho gatoya ufite indi mirimo ku ruhande ukora n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo ari filime nkora gusa hari ibindi bintu ku ruhande tuba tugira ngo nyine tugende dushakisha ku mpande zose ntabwo nyine filime gusa mbifatanye n'ibindi hanyuma se none filime watangiye kuyijyamo ryari mu wuhe mwaka wibuka neza wagiye muri filime ukavuga ati ngiye gukora filime nta nubwo nabyibagirwa kuko ndi mu bantu bashobora kuba baratangiye filime neza cyane 2013 yego experience yawe ya mbere yari imeze gute ubwa mbere ujya gukina filime ni ibintu wari usanzwe ukora ni ibintu byagutunguye ni ibintu baguhamagariye bagukastinze gute nabyita ko narabikundaga ariko nta mahirwe mfite yo kuba nabikora nk'uko cya gihe nyine igihe ubona ukunze ikintu ariko ukabona utabasha kukigeraho ndabyibuka icyo gihe uburyo look yanjye uko nagaragaraga nibyo byonyine byatumye mbasha gukina filime nakinnye ebana nkahita njyana n'igikombe cy'umukinnyikazi wakinnye neza muri 2013 yego none byashimishije ubwo se look ahonga ushatse kuvuga icyo gihe ba filime nakinnye yitwaga Ndi Umukristo icyo gihe nari mfite look ya gikristo pano kumbona gutyo mfite look ya kiisilamu uwo muntu bashakaga icyo gihe ari umuntu nyine wumva nyine look ya gikristo umuntu uri natural nta kindi kintu nyine kimuriho kidasanzwe usibye we uko niko nari by'amaherena udafite imisatsi ebana agakase so uko nasaga hari bukina undi muntu ariko haza kugira umutipe umwe ndabyibuka ngira ngo yambonye ndi Kabeza hano Kigali arambwira ati ahamagara nyiri iyo filime aramubwira ati hari umwana w'umukobwa mbonye niba namugeza aho hantu tukareba ko yashobora gukina ibyo bintu ubwo ni mu rwego rwo gukastinga ariko none arabanza arambaza ati ako se
washobora gukina filme none ukuntu nabikunda icyo gihe hari hariho hari hagezweho ikigeragezo cy'ubuzima cyabyibuka ba bangenzi ba bari bo bageze aba star icyo gihe ibintu by'amaseri ndakeka byari bitaranagerwa bitaraza cyane gukina filme z'uruhererekane ambajije gukyo ndavuga eh nabibasha urumva nabyananira kuko narabikundaga birangira mfasha aranjyana bihurirana nuko script uko bayanditse wagira ngo barimo bazi ko bazambona nuko ngo script waje usa nayo neza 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 okay ndayikina nanayikina neza icyo gihe Rwanda Movie Award batanze bantu gikombe cy'umuntu wakinnye neza ariko muri filme za Gikristo okay ndavuga nti wow biranshimisha nyine urumva ko natangiriye ku kantu keza ndakomeza utangira ibintu biri successful that is very great nyuma mutoni reka none ngaruka inyuma ho gatoya ngo baze ku urabona mu busanzwe abantu bakuze muri Sebrikoko mu busanzwe mu buzima busanzwe bakubona ukina filme n'ibindi nk'ibyo ngibyo uritandiye uri kwije wambaye uri kwije mu busanzwe uri umwisilamu cyangwa no kwambara bisanzwe oya na gari style uri umwisilamu alright that is very good abantu benshi ze kenshi na kenshi ntabwo bibatungura iyo uhuye n'abandi bantu wenda ari nk'ubwa mbere bakubonye ni njye nyine bitunguye cyangwa se benshi se bajya bakubwira ngo eh uri umwisilamu bakunda kubimbaza sindamenye impamvu babimbaza ariko bakunda kubimbaza ngo uri umusilamu se wiga buriya kenshi na kenshi nkeka wenda bitewe n'uko abantu batekereza ariko ari ibyo abantu batekereza muri bo cyane cyane ku bijyanye n'imyemerere bagatekereza ko ari ibintu runaka wenda abantu runaka baba batemerewe nko gukina filime gutyo hanyuma noneho mu buzima bwa filime nk'umuntu uri muri industry ya filme umukobwa ari abantu benshi batandukanye hano hanze wenda baba bafite isura runaka baba bakubona ukundi kuntu muri filme ukuntu waktinga bakabona uraktinga wenda sometimes waktinganye amahane n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo byaffectinga imibereho yawe ya buri munsi hanze bikunda kugukurikirana hanze uko abantu bakubona muri filme akaba ariko bashaka kukubona mu buzima bwawe busanzwe bwite ariko ubundi njye bazi ko ndi umukobwa w'umunyamahane nyine ariko nyine muri Sebrikoko niko bandemye nk'umukobwa w'umunyamahane ariko ubundi ndi umukobwa utagira amahane uyagira iyo bibaye ngombwa kuko hari igihe biba ngombwa iyo bibaye ngombwa ni muri filime se no muri filime byo ni akazi mba ngomba kuyagira kuko niyo karakta yanjye ariko noneho Sara Pana Mutoni hari igihe nyine kigeraho kumva n'amahane wayagira hari igihe biba ngombwa ihane hari igihe biba ngombwa ihane ikaze kabona icyo ngicyo kirahita cyinsunika wihangane udusobanurire ni hehe wigeze ugira amahane kabisa Sara wicara hasi uravuga ati uyu munsi narakayina nageze amahane byanagaragaye nk'akantu bigize nicyo kintu ushaka niba uzi ko byigeze bikuba ntabwo mbyibuka sinigare nagiraga uduhane kera nkiri umwana ariko ubu urabona ko maze kuba umukecuru ubu se naba nkigirira ndamahane yes hanyuma noneho kuri Xlarge TV ni ubwa mbere tugutumiye profile yawe wenda umuntu ashobora kuba yakenera kuyimenya Mutoni ni umukobwa afite fiance ni umudamu ako ka status ndi umukobwa ariko nyine ufite umuntu ndamufite umuntu ndamufite akenshi na kenshi abantu b'abastare ukuntu runaka bagira gutya niba avugisha ukuri niba bafite n'umuntu akakubwira ati umuntu arahari se ni gute yaba adahari none se uwo muntu ari igihe rimwe na rimwe bijya bigira gutya wenda ako gahari kakigaragaza ari igihe kameriza mu buzima busanzwe se mu buzima bwawe bwa Mutoni bwa buri munsi no ku bandi bakobwa ni irihe kosa ukeka umusore ashobora kuba yakorera umukobwa akumva ko bishoboka kuba yanatandukana nawe bibaye ngombwa ikintu wumva ari dega kabisa umusore yakorera umukobwa ukumva ko nawe utaryihanganira umukobwa aje kukugisha inama kumubeshya ari igihe umuntu abeshya undi ariko kugira ngo ibintu runaka bigende neza ashobora kuba atamubeshya wenda ku nabi akamubeshya kugira ngo wenda urukundo rwabo rukomeze rumere neza oya ngo se byaba ari ibi wenda ashobora kuba cyatumye ubeshya nticyaba ari cyiza kenshi na kenshi se si yajya habaho ibintu by'amasurprise ashobora kukubeshya ati ngo ngwino tugenda ku matu dukore ibi n'ibi n'ibi wagerayo ugasanga ni surprise yatare yakubeshya kuko ntabwo ariko kubeshya ndavuga ko wakubeshya wumva ko umuntu ashobora kukubeshya
kukubeshya ndimo kuvuga no kuvuga ngo kukubeshya mu buzima bwawe okay dushaka kuba turi kumwe nge nawe ukabinyereka ko turi kumwe ariko tutari kumwe ubwo bumbeshya kandi bunyicira gihe unyicira ndagutakariza umwanya ubwo kuko niko kubeshya ndimo kuvuga kubeshya kwa kundi kukwafecta ukumva urababaye ukuntu kuko nta kindi niki se kindi yankorera nkumva cyangwa urashaka kuvuga guca inyuma kunci nyuma okay kunci nyuma mbibonye byambabaza ariko ibyo nako byatuma mutandukana aho ya nako ibyo byatuma dutandukana iyo ni imitwe urumba ubundi babyita cheating reka nkubwize ukuri ikintu cyatuma ntandukana n'umuntu dukundana yanciye inyuma yagushinye inyuma cyangwa yakubeshye kubyawe uvuze ngo cyangwa ngo kunci nyuma igihe yanciye inyuma nkababona ntansabira imbabazi imbere y'uwo mukobwa yanciyeho inyuma none se ubimenye batari kumwe kugira ngo asabe imbabazi imbere y'uwo mukobwa nabimenya gute se ntabibonye ubwo ni ukuvuga ngo muri make ntabwo ujya wumva oya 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 njyewe ngomba kwemera ikintu njye nabonye n'amaso yawe witness ibyo kumbwira ngo wamboneye apana oya usanga ari igihe wa mugani wa Knowless ubusanga benshi bamushaka bakakubesha ubusanga ugaza bakubwira ati twamubonana nakana yavuye muri ibi hanyuma none uri umukobwa ariko mu byukuri ufite humanity muri wowe ufite ikintu cy'ubumuntu muri wowe niriye ko umukobwa ashobora gukorera umusore kabisa umusore yaje kujya inama ukamubwira ati afaza rutandukane nawe buriya rero ningera ku cy'umukobwa ndabihindura mbikora ukundi kona ikikosa umukobwa ashobora gukorera umuhungu ritari ryiza nawe yangisha inama akamwihorera n'iryo kumuca inyuma ku mutipe okay batanyumva nawe bakagira ngo sindi kubaringaniza cyane buriya ariko ibyo birahita binanjyana ahantu heza cyane yewe numva ko ikosa girlfriend ashobora gukorera boyfriend we cyangwa umugore ashobora gukorera umugabo we ribi ni ukumuca inyuma ubundi icyo cyaba cyita icyaha cyo gusebya niba cyo gusebya umuryango cyane cyane ku bantu bashakanye bakiti ni icyaha cyo gusebya umuryango bose nta ubukwiye kubikora ariko uwabikoze ntazabikagaragara na sibyo ntazaba umugore ntazaba umukobwa urumva abakobwa rero urumva ko si njyewe ubivuze kuko ushobora kuvuga ngo ni njyewe ubivuze oya buretse ntabwo bakumva nabi kuko ari ibintu byinshi ari ukuntu kwinshi cyane ko wenda tunagarutse mu idini urabizi ko mu idini cyane idini rya isilamu ryo ryemera ko umuntu ufite ubushobozi akaba azi ko ashobora gutunga umugore urenze umwe yamutunga cyangwa se yamuzana yamushaka ariko umugore nubwo yaba afite ibya mirenge nubwo yaba afite iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo yemerewe kuba simbi urumva rero nibyo twasanze ntago ari kuvuga ngo nibivuzwe ariko nanone uzarebe umuntu nyine aba afite experience y'ibintu agenda abona yumva sindashaka ariko nyine mbibona gutyo hanze tuba tugenda tureba turi bakuru burya umugabo waciye inyuma umugore we sibyo atari babagabo ariko nabo bindakoreka ukavuga uti waciye inyuma umugore wawe akenshi uzamubona yatashye atuje okay ibyo ni ibimenyetso ibiranga umugabo waciye inyuma umugore ni ukuvuga ngo we ataha atuje ewa ni ikintu wamwatse nko mu cyumweru cyashize akubwira ngo ntacyo icyo gihe yongeye kugisubiramo arakigura niba ari telefone nziza igezweho mu gatesesheri ya telefone ewa narayizana kugira ngo atsimbe tu urumva kugira ngo atsimbe ka kantu reba ngo agatima kaba kari kubwira tubakoze kabaye urumva akaguma abikavaringa kandi akabikavaringisha ibyiza sase rero aho dutandukaniye twebwe imitima yacu abagore cyangwa abakobwa umuca inyuma yagaruka ukabona hese nk'uyu yazambwira iki so yagira yakangarana nka boyfriend yawe cyangwa umugabo ati itonde nta nubwo ari nawe wenyine umenye ko hari n'abandi urumva ni itandukaniro hari twebwe ntabwo tuzi kubikavaringa sibyo so ni ukuvuga ngo umugore waciye inyuma umugabo kenshi na kenshi ntabwo abihishe okay ashobora kubihisha arabihisha ariko iyo bagiranye akabazo uhita uhinduka nk'umuntu nyine wagiye ahandi uza ahandi niryo iba natwe twajyaga tumenya kubikavaringa nk'abagabo basi
Four. Araza akagutera injuga akagutera injuga ugahita wumva ugatubwa ati ko kwafite amapenzi cyane. All right. Banza ariko mbiza ariko abandi atari ko babizi sindi. Nakaganiro gato ariko kari karyoshye cyane ngo ka segment ugize wenda tuzagira time tuze tubiganire wumva buryo burambuye. Hanyuma none Mutoni ndashaka wenda umbwire usubira inyuma gato ya muri entertainment nyarwanda. Muzika nyarwanda urayikurikirana cyane nkunze kukibaza kino kibazo cyane cyane abantu benshi kubera iki harimo ubona igitsina gabo kiganza cyane igitsina gore abahungu abasore abagabo muri muzika nyarwanda ni benshi kandi barakora cyane igitsina gore ni bakeya urabona zambaraga nabwo wewe uyo wicaye ugatekereza ubona biterwa n'iki kuki abagabo baganza cyane kandi abakobwa barari bafite amatala bafite talent bazi kuririmba n'ibiki byose mbere twajyaga tuvuga ko usanga ari ukwitinya ariko naje kubona aba twarisobanukiwe ubanza tutagitinya hari ntago ndamenye impamvu sindamenye impamvu abatipe cyangwa se abasore usanga baganza abakobwa mu buhanzi sinzi ntago ndasobanukirwa nugize cyangwa arazamuka ya adabonye uhita umufasha ubusanga yongera agasubira hasi sinzi ndamenye ubanza bibasaba gutigita cyane abasore no abakobwa basarega barakujyana challenges bitandukanye ugasanga abantu kubyihanganira sinzi sindaba umuhanzi ngo numva ko banze cyo byose birabagora tu mbona bitoroshye none se nk'ukuntu winjiye muri filme ko winjiye muri filme ko wadwaye stories ukuntu winjiye muri filme wigeze ubona bigora bitandukanye ariko no kuririmba oya ndavuga no muri filime kuko ningumbwira muri muzika no kuririmba uzasanga no muri filime ari uko nguko bimeze nge uzi impamvu tutazabihuza no kuvuga ngo nge niba nagize amahirwe mpamagarwa bwa mbere mpamagawe muri filime ya Gikristo irimo abadamu abakristo batari butege batari bubanze guca muri ibi guca muri waga casting akabona bihura hanyuma iyo filime nayikina nkakora iki uwo wayibona ukavuga uti ndashaka kuriya mukobwa undi yayibona ati ndashaka kuriya mukobwa kuko nashaka gukinisha filime ariko kuba hanzi ni ukuvuga ngo agomba kuririmba indirimbo ye akayigendaho mpaka ikamenyekana hiti ashakisha hiti ejo akazongera agakora indi ariko jyewe ni ugukina nyirabyo akagenda akanyamamaza hanyuma wowe ukazampitamo cyangwa ukabyihorera urumva so icya mbere wowe ukeka ko ari akazi kenshi mbona bigoranye ariko ko biba bigoranyera mbona bigoranye cyane harimo akazi kenshi cyane abakobwa bahura nako wenda ubwo urumva harimo production harimo promotion ubanza kenshi ari bibagora sinzi mbizi urumva rero bakeneye gushyiramo imbaraga nyinshi cyane hanyuma noneho ari abantu baba bicara hasi wenda bareba ibintu kenshi na kenshi dukora muri entertainment showbiz uzasanga bitavugwa neza cyane cyane muri community ugasanga ari ukuntu runaka bagufashe bitewe n'uko wenda bazi gukina filime cyangwa se bazi kuri umuhanzi uririmba ubona byo biterwa n'iki ni isura mbi wenda showbiz tugaragaza ni isura mbi iba yarabrandinzwe biba byaragenze gute kuko ejo naganiriye n'umuhanzi umwe kandi ukomeye cyane muzika nyarwanda cyangwa se muri filime muri iki gihe abantu basigaye babona amafaranga afatika ariko iyo usubiye inyuma iyo ugiye nk'ahantu ukavuga ngo uri umuhanzi cyangwa ukina filime ari ukuntu abantu bahita bagufata bakabona ko uri uwa showbiz tu uri umusitari bakagufata gutyo so icyo kintu rero jyewe ikintu nyitekerezaho ubanza hari ukuntu nanone biterwa na n'uwo muntu wari we hari ukuntu urugero wenda niheho urugero kuri jyewe niba ngiye karakita yanjye ari ugusuzugura niko banyandikiye ngomba gusuzugura ngomba guca amazi abasore ngomba kugira ibiki sasa ibyo bintu nimbizana nkaza kubishyira mu buzima busanzwe ntabwo abo bantu bazankunda bazahita bagufata ubuzima bwawe batari bamenya icyo batari bamenya ni akazi na nyuma y'akazi kuba uri umuhanzi biraho ariko nyuma y'ubuhanzi uri umuntu kuko uhangira abantu ni ukuvuga ngo geraho wumve ko uri wa wundi utari umuhanzi va mu buhanzi wongera ujya mu bantu usabane nabo ube wa nyawe ntekereza ko ariyo mpamvu abastari urashaka kuvuga ko nabo sometimes ari cya kindi cyo kwifunga ya barakabya cyane ugasanga nagabana n'abandi bantu ugasanga ntagashaka kubana n'abandi bantu ugasanga ibintu byose bihinduye intambara aranyuraho ariko ari uwo twavuganye namwira ngo ubusitari buravuna rero ngo warijye busaba umuntu gufata taxi vuwatiri kandi azi ko afite ibihumbi icumi gusa avuye hano none se bukuvuna gute baramureba abantu bakureba se
uzi reka ngo reka ngo he akantu kanje gato mu byukuri sinzi ko okay ahantu hose ntago banze ariko ntago nzi ko hari ahantu nagenda muri karitsiye ngo mbure kubona umuntu nkurikira mbwire ngo muto ni iki iki sibo badukuye hari mu muhanda ariko ibintu nkoresha hari akazi kanje ni ibintu nkoranya bugogo mu buzima busanzwe suko nyabugogo batampamagara sibyo ariko ubustari bwikubata ngo bukubuze kuba gushaka gutera imbere hubwo ubi wanyawe bikubuze kuba wa muntu usanzwe kuko umustari wanyawe ni umustari ugera mu bantu okay amafaranga yafashe isi cyangwa se yafashe buri muntu wese umustari udafite amafaranga nshuti nta kibe yabimaze ariko umuntu ufite amafaranga utari umustari ngo buri yashatse yaba umustari ataba wese kaguhamagara akakwiriza akuzengurutsa kandi uri we urumva uri we wiyubashye wa danje ariko kuko nta mafaranga ufite wafite inota akakugenderaho aho ashaka hose no muri ka kabari mbara winjiramo wigira gutyo ufite ubwoba ariko kubera ko yafite wowe icyo afite ntacyo ufite urumva icyo gihe agakora iki akakuzengurutsa kandi ugasanga ubustari bwawe nta kintu bugufashije nge cyo nakwita kuba umustari nuko cyamere nuko bana no okay bana n'abantu kwanza yeguriwe nurangiza ushakisha uburyo ukorera amafaranga yawe muvandi korera amafaranga yawe uyashyire ku ikofi maze ukunde ubumustari rero all right that is very good actually dinari umuntu ushobora kuba afite izina ariko nyine afite cyakintu cyo ku cyo kumva ko kwigaragaza mu buryo runaka muri societe kumva ko agomba kugenda wenda ari muri taxi voiture kumva ko atagomba gutega moto kumva ko ashobora kujya muri quartier wenda ikiriritse bakabaka mureba bakajya bavuga kandi adafite ubushobozi wenda bwo kujya nyarutarama cyangwa seza kibagabaga usari buravuna buravuna ariko nyine ako buvuna buvuna washatse ko bumuvuna washatse ko bumuvuna urumva ko Selo Mutoni ushobora kuba wa managing ubustari bwawe wo gashaka amafaranga hari n'icyo ushobora gukoresha ubwo ubustari ugashaka amafaranga mu nzira nziza kandi ubundi ni nacyo kintu kikizima ubusanga hari ukuntu twiyima amahirwe kandi tu Imana iba yaraduhaye niko nabyita ubu ngubu ibintu nkora okay mbikora nka Sara ariko akenshi bimfasha nka Mutoni sana sibyo Mutoni ni umfasha hariya muri business yanjye Mutoni ni wugurirwa nta uzi ko agurira Sara Mutoni niwe ko urumva nyine nibyo nyine urumva ntago ya abaye atari Sara hariho ibintu bibiri bitandukanye hariho kuba wazi ukavuga uti okay kangiye guhahira Sara ibi nibi ariko iyo byiyongereho Mutoni bibakarusha ugasanga nutari yahagera ukabona ari akaza najyaga numva ngo ugira ibi bintu nari narashakije kwa Mutoni narahabuze ariko ibyo uvuga ngo njye kuryama mu rugo ndasohoka bakambona nagenda urumva ni ikibazo ndaseka byanze bikunze ni message ifatika kandi cyane cyane ku bantu bakiri batoya bari kugenda bubaka amazina cyangwa se bafite uburyo ki bari kugenda bazamuka muri industry ni message ishobora kuba wa ukuye kuri Mutoni ni message ishobora kuba yagufasha hanyuma Mutoni turi kugenda dusatira umusozo hari abana batoya bafite impano zitandukanye zaba izo kuririmba izo gukina amafilime izi biki n'ibiki n'ibiki bataritinyuka cyane cyane tugarutse ku bana b'abakobwa ubabwira iki asi baracyitinya se kandi tuvuze ko ari bakeya muri industry muri rusange kandi usibye n'ibyo ngibyo hari igihe na cya kintu cyo kwitinya cyane cyane kirimo kwifata kumva ko ari umukobwa ari ibintu adashobora kwigaragaza mu buryo runaka ashobora kugaragara nabi muri societe nabyo byose biba birimo icyo nabagira inama nuko uko aba uko kera ababyeyi bacu babagaho bari babayeho bavuga ngo akazi gakomba gukorwa n'umugabo umugore akabyara akarya akarera abana kumva niko ababyeyi bacu bari babayeho ntekereza ko iby'ubu byahindutse ntago hakeneye umugore ubyara ngo arera abana gusa umugore nawe arahaguruka keneye umugore ubyara nawe akirerera abana kandi akanahaguruka kawe karwana nabyo hahandi n'umugabo wagushatse ashobora kuvuga ati mpfuye nibura naba nsigiye umwana wanjye umuntu anaba musigiye abantu urabyumva ibyo bintu hari igihe usanga umugabo ashobora kuba ariwe ufasha urugo cyane cyangwa se basaza bawe ugasanga hahandi ushobora kumubura ugahita usubira hasi cyane ariko ubu ntago nakumva kwitinya ntago mbihamanya nabo cyane dukeneye kuba abakobwa tuzabaho tudafite abandi dukuraho
tukuraho umuna ari kuzikubaho wumva umutipe azakavuga ati yaba nakundanaga na Mutoni byo bintu urabizi ko aba yabonye ko ufite potential ufite yeah no kuvuga ngo umuntu akabaho akavati akusha buriya mukobwa we ara kubara ishe yiwam kandi uzitondurebe icyo gihe uzare uzajya kumva kuvuga ati eh bana ariko ngiye gushaka umugore wo mu rugo shaka gushaka runaka sho kugenda no umutipe ukabona eh aragukunda ukagikumva kumva avuze nk'ijambo ninjye gushaka umugore wo mu rugo nzajya hariya kandi ubwo gusohokana buri munsi aho hose murarana na majoro muragira ibiki nukuvuga ngo nawe ubwe nubwo kurarana iryo joro mukarara muzenguruka amaso batukuriraho akazi uwashaka kuzara uzawubaka n'umukobwa runaka ufite atazahura nawe muri iryo joro ufite indangagaciro runaka n'umuntu azamubyarira umwana yagira ibyago yapfa njya mbona aba papa bakunda gupfa mbere y'abagore sinzi bajya bavuga bajya bakora ubushakashatsi bwizi bugaragaza ko nyine abagabo wenda bapfa mbere kubera kuvunika cyane ariko hahandi nawe uvuga uti umwana wanjye musigiye mu maboko y'umuntu uzamurera neza atabanje guca ku mpande ngo nawe agire ibyago ubona musiza akiri umwana kubera ko ntabwo yabashije gukora nta mpamvu yo kwitinya abakobwa kuko natwe isi yaratuzi nsigaye mbona yaratuzi hanyuma reka dusoze kuri iki kibazo cyanyuma Mutoni ukina filme ufite business yawe ku ruhande ariko ukina filme muri mind yawe ugitekereza kuzakora akantu kawe uvuga ngo kano kantu naka Mutoni wenda ni filme mfasha abana bakiri bato cyangwa se ndekrisa abantu basanzwe bari muri filme ariko ukavuga ati ni project yanjye ni njyewe ndi producer wenda nubwo wabukinamo kuko ari abantu baba bafite inzozi bavuga ati nge ndashaka kuzakinisha agaserikanje cyangwa birahenze okay ntago bihenze kuburyo umuntu atabikora wabishora muri film actually ntago icyo gitekerezo kiraza kuko ntago ndabona uburyo binkomveka kuburyo nashyiramo amafaranga yanjye oya ariko maze kuganira n'abakinnyi b'amafilime benshi icyo kibazo bakunze kuvuga nabo bakunze kuvuga ati ntabwo ndemezwa cyane simbona ikintu cyatuma nshora amino turabizi ntabwo rero ntabwo nzi ko wafata amafaranga ngo yashore mu kintu utari shuwa neza ko kiri buyagarure none aba ba producer kuri ubu ngubu ba producing filime zanyu bo mubona bahomba ko mubibamo nizanduru Alright. Reka dushimire cyane abantu bari kureba Xlarge TV twaje kuganira na Mutoni twagize tizere reka tuganire nawe mwabonye ikintu byagenze n'ubu ngubu abana bakunda Mutoni cyane muri Sebri koko barahari bari kumureba urumva ko nari ibintu byiza cyane urumva izina ryo ryari boraryubatse ubwo hasigaye ni ukuri byaza umusaruro nk'uko nguko watangiye business yawe n'ibindi kandi usibye n'abantu urabona ko hari n'abantu bakuru Hey hari n'abantu bakora baba so urumva biriya bintu buriya keshe n'amahirwe hanyuma none reka tugushimire cyane Mutoni none next time tuzapanga tugusanga wenda no kuri set cyangwa se tugende twicara ahantu runaka tudukore interview nyine tutari muri public cyane kugira ngo wenda bidateza kuvyano byagiye bisa nkaho imihanda ihagarika ibinyabiziga bigahagarara wakoze cyane kangushimire nawe ko wanekereje thank you very much all right